Hello AbaVip, hano ni Professor Gael. Okay, so uyu munsi turaza kuganira kuri Bitcoin. Turaza kuvuga ese Bitcoin abantu bamaze iminsi bavuga bishatse kuvuga iki, ese koko ni gute? Turaza kwisobanukirwa. Hanyuma tumenye, ariko mbere ko tubanze kumenya Bitcoin turaza kumenya uko amafaranga akoreshwa nuko Bitcoin abantu bashaka kwizaba amafaranga. Ubu ngubu za Visa abantu bakomeye ama big companies yose ariho aragura Bitcoin. Nukubera iki? Reba iyi video uramenya impamvu. Let's go. Nongere kubasuza abakunzi ba VIP TV muraho se VIP mumeze neza mwagize icyumweru cyiza. Since uyu munsi bafite ikiganiro ndashaka ko tuza kuganira kuri Bitcoin. Nuvuga ko jewe Bitcoin ni ikintu ngiye kuvugaho bwa mbere ngiye kukivugaho kuri iyi channel yanyu. Kubera iki? Kubera yuko ejo bundi natangiye kubona ama articles cyangwa se ibintu soma bintera ikintu ushobora kuvuga nti ibintu biri seri kambanze bibwira AbaVip. So nuvuga ngo jewe mu rugendo rwanje rwa Bitcoin mazemo byibuze nk'amezi 10 nyikurikirana nemvestishijemo mu kwezi kwa kane k'ibihumbi 2020 igihe ntuza yagwaga stock market ku bintu bya corona. Cyo gihe Bitcoin yari ku 4,000. So nshiramo amafaranga mvuga ntereka ndebe uko bizagenda, hanyuma kuva uwo munsi ntangira kwiga Bitcoin. Ariko kugeza ubu ngubu numvaga Bitcoin kuri je wari ikintu kimeze nka speculation atari investment. Mvuga ntereka banze ndebe ibi bintu kuba biri serie niki. Nuvuga ngo ntabwo ari ikintu ashobora kubwira abantu ngo ni investment. Ariko muri iyi minsi natangiye kubona ama articles, nk'ejo muri nabonye article ya Elon Musk avuga ngo agiye kwemera, ashobora kwemera payments cyangwa se kuba ya company zakwemera amafaranga abantu ko bamuriha muri Bitcoin. Elon Musk, abantu batazi Elon Musk iyo yavuze ntangira kumwumva ko n'umuntu ujyane nemera noroni kubera ko yakoze imodoka ari nka za Tesla n'ibiki byose, ariko arashaka no kudukorera za minibus zazidutwara muri Mars kujya gusura abandi rasimbiza. Apana gusubye ngibyo afite n'ibindi byinshi arakora nka artificial intelligence tumembi tuzabivugaho umunsi umwe. Ariko noneho na Visa nubona yo mukoreshereza kuri kazi zanyu yo mubonyanitse Visa nayo ubu ngubu ngo irashaka kongera Bitcoin muri zimwe za network zayo za payment. Ibyo rero bisaba byane ikibazo n'abana muri ndere gato. Ibi bintu reka tubanze koko tubikora muri search turi impamvu iki kintu Bitcoin kiro kiraza mu matwi y'abantu kenshi cyane, kiro kirakwira ahantu hose. Kubera iki kintu abantu bose barakirukangiramo noneho ku buryo n'ama big companies ubu ngubu bakomeye cyane ndaza kubabwira ariho aremera ama payment, aremera amafaranga, aremera kuyariha muri Bitcoin. Ibi byose rero byatumye uyu munsi kuba VIP nza kubaganiriza kuri Bitcoin. Hanyuma rero niba ubonye kino kiganiro bwa mbere, iyi ngiyi ni AbaVip TV, ni igano cya Legacy Show tuganira kwiteza imbere, business ndetse na entrepreneurship. Ariko rero mbere kazo tuvuge se Bitcoin ni iki cyangwa se cryptocurrencies. Hari ikintu cyitwa cryptocurrencies na Bitcoin. So cryptocurrency nta kindi nuvuga ngo ni amafaranga ari digital yo muri computer udashobora gufata, ahubwo ari muri computer. Noneho yitwa crypto kubera yuko aba yabaye encrypted cyangwa se baba bafite uburyo bwa security ku buryo ushobora kuyariha undi muntu ndetse mu buryo buri safe. Ariko noneho Bitcoin ubwayo nayo ni amafaranga ari digital. Ariko mbere yuko impamvu Bitcoin ubu ngubu iravugwa cyane nuko abantu bemera yuko Bitcoin ishobora kuba ifaranga ry'isi cyangwa se ishobora kuba currency, ifaranga isi yose yakoresha. Ni nayo mpamvu rurazamuka cyane. Ariko mbere ko noneho njya muri Bitcoin neza nkasonera Bitcoin yari, reka noneho tuvuge amafaranga kwanza niki. Dusobanura uko amafaranga akoreshwa hamwe na nuko akorwa, hanyuma no tubone gusobanukirwa uburyo Bitcoin ishobora kuba ifaranga. Ubundi amafaranga nuvuga ngo amanyarwanda, amarundi, amadolari. Ubundi ukuntu amafaranga akora nuvuga ngo ufite ifaranga represent iki cyangwa se rishatse kuvuga ifaranga rivuze value cyangwa se agaciro. Noneho gaciro, inyuma y'ako gaciro hakaba hari ikintu giha agaciro iryo faranga. Nukuvuga ngo mu yandi magambo kera ukuntu byagendaga ukuntu abantu baguraga baragendaga akaguha umuceri, yaguha umuceri cyangwa se ibigori nawe ukamuha ibishyimbo cyangwa ibitoki. Nukuvuga ngo nuko exchangingaga. Hanyuma nyuma yaho uko abantu bagenda batera imbere none bakajya bakoresha ibintu runaka bifite agaciro. Nukuvuga ngo nka zahabu, gold, bagatanga gold nk'ifaranga, hanyuma kubera ko
ifaranga gold cyangwa zahabu ifite agaciro, hanyuma nawe baguha umuntu akabaguha ikintu gifite agaciro, nawe ukagira ute, nawe ukamuha ibyo ariho aragura. Ubundi nuko system yo kugura imeze, ni ukuvuga ngo ifaranga rihabwa agaciro n'ikintu runaka kibakinze iryo faranga. Hanyuma ubundi kuntu rero byagendaga kera, nuvuga ngo abantu bashe gusanga badashobora kuzijya batravelinga ngo bagenda ahantu hose bafite zahabu, cyangwa se ngo ugende wicare muri restaurant hanyuma ubashe kugura agakombe ka cafe cyangwa icyo ukore utange zahabu, cyangwa se niba ufite nka bare ya zahabu ingana gutya kuyikata agapane ngo bashe kugura icyayi byari bikomeye. Rero banke government zishiraho system y'uburyo umuntu azajya again agatanga zahabu muri banki, hanyuma bitewe na zahabu ibiro watanze muri banki bakaguha amafaranga. Nuvuga ngo bakaguprintingira cash zingana amafaranga. Icyo bishatse kuvuga rero nuko nuvuga ngo bitewe na zahabu wa depositings banki yaguhaga cash, kandi cash numva zari zoroshye kugira ngo abantu bazitware bishyure. Wagura fanta ntibibaye ngombwa yuko ujya ukatarya tafari ryawe rya zahabu, ahubwo ugatanga amafaranga, paper money. Hanyuma rero mu myaka 100 gusa irangiye nigororo system y'amafaranga yahindutse. Hama noneho biva muri system kugira ngo trusting cyangwa se twizere ikintu nka zahabu cyahaga ifaranga agaciro, noneho twimukira mu gutrustinga iki umuntu cyangwa se government. Nuvuga ngo rero icyo gihe hano muri Amerika muri 1971 niho President Nixon yavuze ngo duvanyeho gold standard. Ni ukuvuga ngo guverinoma ya Amerika yari kwiho system yo kuba bavuga ngo amafaranga yose dufite ni kamangana na zahabu dufite. Ni ukuvuga ngo byo babikuraho batangira guha abantu just impapuro. Hanyuma rero izo mpapuro ni umuntu aguha impapuro rw'ifaranga. Niki kikubwira yuko ifaranga rifite agaciro. Ni ukuvuga ngo ubu ngubu nta kindi kintu tugendera gusa kuri promise cyangwa se kuri trust dufitiye government. That's it. Niko ibintu bikora. Reka manze mbere kagatoya. Nuvuga ngo nk'urugero ni murebe rino dolari. So nuvuga ngo iri dolari rishobora kuba igipapuro just ariko kubera iki rifite agaciro. Rifite agaciro kuko suko hari zahabu nka kera iriri inyuma. Ni ukuvuga ngo suko najyanyaga zahabu muri banki hama bakampira dolari representa zahabu mfite. Oya, ibi byavuyeho. Ubu ngubu iri dolari ifite agaciro kubera ko government ya Amerika, okay, yarihaye agaciro. Ivuga ngo ifite agaciro. That's it. So nuko nguko rero abantu bavuye mu gutrustinga ikintu nk'ibintu nka zahabu byo kuriya byo batradingaga n'ibintu byose bifite agaciro. Baje just mu gutrustinga government. Government igakora amafaranga ikababwira ati afite agaciro nta kindi. Niyo mpamvu n'ijambo ryitwa fiat money ryavuye. Nuvuga ngo amagambo amafaranga y'impapuro yitwa fiat money. Ijambo fiat ni ijambo riva ku Kilatini rivuga ngo a decree cyangwa se itegeko. So nuvuga ngo ubu amafaranga tugendana ni just amategeko ya government zacu. So nuvuga ngo ubu ngubu du trusting muri government. Nuvuga ngo government niyo igira. Urumva rero ibibazo amafaranga nkanga ya fiat money agira, ibibazo bibiri bya mbere. Nuvuga ngo icya mbere nuko aya mafaranga ari centralized. Ni ukuvuga ngo ni government iyakora ikayaprintinga ikayakontrola ibazi yose kwangana ku isoko. Hanyuma nuvuga ngo na government ishobora no gusizinga afata amafaranga yawe ikayafata yose ikayasizinga. Nuvuga ngo ntabwo ari private. Ni ukuvuga ngo na ya government. Ikindi kibazo cya kabiri abantu bavuga yuko amafaranga nkanga yagira nuko government zishobora guprintinga menshi uko zishaki. Kubera iki? Government ziprintinga amafaranga menshi rimwe na rimwe kubera ko kuko hari ibibazo. Ni ukuvuga ngo muri stimulus twagize ibibazo muri pandemic yabaye hano muri Amerika n'ibindi bihugu byose by'uburayi bitandukanye bakurigira ikintu cyitwa ama stimulus package. Stimulus package nta kintu. Ni ukuvuga ngo ni government iprinting amafaranga ikayashira muri economy mu buryo butandukanye. Okay? Hama bakayaha abantu. Ngo abantu yubonye amafaranga stimulus checks cyangwa ukabona amafaranga avuye y'ubuntu, ayo mafaranga nta haba yavuye. Government iri ya printing. Ni ukuvuga ngo iyo ni impamvu imwe. Hanyuma izindi government izo ziri corrupted cyangwa se mbi cyangwa se zifite mismanagement zirane printing gusa kugira ngo zigire gute zihera abantu bamwe gusa bayibire. No kuvuga ngo bidushobora kubisanga muri mismanagement ya government zimwe na zimwe. Nk'ibyo byo kuri ifoto ya hano muri Venezuela ujya kugura umuneke ugatwara nuza nk'ibiro bitatu by'amafaranga. Wareba nko kuri ifoto ya hano muri Zimbabwe bigeze kujya kugujya bagura ibintu bagatwara ingorofani y'amafaranga. No kuvuga ngo ntibaba bakibara amafaranga ahubwo baba yabara ku biro. No kuvuga ngo icyo gihe government iyo iprintinze amafaranga ikayaprintinga
itarebye neza ni ukuvuga ngo aya mafaranga iyo aje agasanga yandi muri ntuza ni ukuvuga ngo amafaranga wowe wakoreye cyane ubitse muri bank account ata agaciro. Niyo mpamvu rero ugenda ubona ukabona ko amafaranga uko agenda angana nk'umuntu wakubwira ngo idolari rimwe icyo ryaguraga mu myaka 50 ishize sibyo ikintu idolari kigura ubu nona ni ukuvuga ngo idolari ryagiye rita agaciro. Ntabwo ari ibintu bigenda bizamuka agaciro, ahubwo si ibintu bigenda bihenda. Abantu bagira ngo ni ibintu bigenda bihenda, oya ni faranga rigenda rita agaciro. Ni ukuvuga ngo rero kubera guprinting ashobora kubaho hyper inflation bikaba byaba ikibazo. Ku bantu cyane cyane mukunda movie nziza cyane nkunda yitwa Murizi nk'urugero mwarabonye uramuhanga professor ariko kamanze mi professor muri ndire gato nagaruka ni professor nagarutse VIP ni professor. So kuvuga ngo muri Murizi mwarabonye professor yaravuze ati no ntitujye kwiba amafaranga kubera iki kubera ko izi fiat money ziri controlled. Nitwiba amafaranga bazatumenya bazaya tracking buri faranga hano riba rifite serial number. Nuvuga ngo bazamenya amafaranga bakoze bazadufata niyo twaba turi hose kwisi badufate batugire ahubwo dukora iki printing amafaranga kubera yuko yarazi ko bishoboka. Sivuga ngo printing amafaranga we muri nuza cyise ngo ni liquidity injection ati twongera amafaranga muri economy tuyasukemo ko amafaranga twikore ntibazamenye uko baya control. So ni kuvuga ngo na bitcoin niho kwimeze n'amafaranga abantu bikoreye. So ndagagura kuri bitcoin neza hanyuma barangije no kuyakora muri uka yuko umudesigner muri iriya movie cyane wakoraga amafaranga yose ya printing ko rushinzwe guprintinga n'inde kambazo ya VIP rimwe kabiri gatatu n'inde ntago mumwibuka ni Nairobi. So Nairobi yabwiye Torres arambwira ati nurangiza usibe byose kugira ngo bataza kumenya amanimero y'amafaranga bagize. So ni kuvuga ngo icyo kintu kikoreka uburyo just good trusting muri system printing amafaranga ntibihagije kubera yuko wa muntu trusting ushobora gufite imbaraga zo guprintinga amafaranga ashobora guprintinga agaprintinga menshi hanyuma ugasanga nayo ufite ataye agaciro. Abavips none reka tubanze no tuvuge noneho bitcoin noneho reka tugeze kuri bitcoin noneho yo ikorite yaje gukemura ibyo bibazo segaye. Yes professor ndacyari professor ndaza kubabwira ko by the way mbere ko manza nkomeza ibyanuza niba ndi bakuna Nairobi niba post niba commenting ko Nairobi nyine wa mbere aya Berlin ni wa mbere Bella ciao. Okay, so here's the thing. So reka none dukomeza sasa kiniki. So ndavuga ngo mu 2008 uvuga ngo mu 2008 murabizi habaye economic crash ikomeye cyane hano muri Amerika. Hanyuma imaze kuba ya affect yose ikintu cyambe government ya printing amafaranga menshi agera kuri miliyari magana izishira hehe no mu baturage izishira mu banks akomeye mu corporations akomeye kugira ngo adahomba baraya savinga. Ibi ngibi bikaba ari ibintu bibabasha kenshi cyane abantu baba barakobera yuko iyo habaye economy downfall government zikiriza gusa ama corporations akomeye ugasanga nacyo kintu cyari cyababashe professor byaramubashe cyane muri Murizi abantu mubizi neza yaravuze ati kubera iki amafaranga muri economy crash yabaye badafasha amafaranga bayashire hasi mu economy abantu batangiza ama business aho kuki bayagumiza hariya gusa. Niyo mpamvu reka tugenda tuya printing tuge tuyasuke muri economy ubwacu. So kona kanika zivuga ngo rero mu 2008 niho umuntu witwa Satoshi Nakamoto. Uyu muntu ntabwo abantu benshi bamuzi hamwe n'iyindi group y'abantu bari kumwe baba programmers bakoze idea ya Bitcoin. So Bitcoin avuga ati azabara amafaranga digital cyo ni cyambere nuvuga amafaranga ari digital ya computer. Icya kabiri atari centralized azaba ari decentralized nuvuga ngo atari control na government nimwe nuvuga ngo nta government nimwe ku isi izajya control azajya controlwa nabande nanjye nawe umuntu wese ni uzaya control nitwe tuzaya control nuvuga ngo niko bimeze. Hama icya gatatu bizaba biri private ni kuvuga ngo umuntu wese azajya agenda abashe gukora transactions yishyura uyu ahembuye agirite kandi bigumeho biri private batabona uwarisha amafaranga batabona uwahembwe batabona ikintu ngo ibintu byose biri private. Ni kuvuga ngo iyo niyo yari idea ya Bitcoin. Hanyuma barangije kugira ngo ibyo byose bishoboke bakora rero technology ifasha Bitcoin kugira ngo ikore ibyo bintu byose ibashe kuba private ibashe kuba decentralized hanyuma ibashe no kuba safe ibyo bintu byose. Iyo rero technology yayo yitwa blockchain rero my goodness ni technology ikomeye akaba ngiye gufata umwanya muto ngo nsobanure ko blockchain ikora. Kurako mbere ko sobanura blockchain uvuga ngo gato ku bantu batari buze wenda gusobanura blockchain. So wabuvuga ngo Amazon ntishobora gukora hatari iki
hatari internet. So urabyumvika, cyangwa se bavuga Facebook cyangwa Google. Nuvuga ngo Google, Amazon na za Facebook nizishobora gukora hatari internet. So nuvuga ngo rero niko ugomba kubanza kumva blockchain. Nuvuga ngo Bitcoin ni nka Amazon, Facebook cyangwa Google, hanyuma blockchain ni internet. Okay? So nuvuga ngo udafite internet, Amazon ntiyakora, Google na Facebook ntibyakora. Ni kimwe rero nkuko udafite blockchain, Bitcoin ntiriho. So nuvuga ngo ibyo bintu bibiri rero, Bitcoin na blockchain nibyo bikora technology ya mbere umuntu atarigera abona. Kuri giye ni technology igiye guhindura isi. Ni ukuvuga ngo AbaVip murumva yuko Bitcoin na blockchain bigiye guhindura uburyo amafaranga yacu tuyabara, tuyakorera, tuyatanga, tuyikora ibintu byose. Ni ukuvuga ngo n'amakampani menshi nko natangiye mbabwira akaba ariho arabijyamwo. Ni ukuvuga ngo rero ubutaha mu kiganiro cy'ubutaha nzababwira naho icyo ari cyo blockchain, mbasobanurire neza blockchain mu buryo burambuye, hama no mbabwire na avantage za Bitcoin, amakampani akomeye n'abahanga benshi baba barabona muri Bitcoin ubu nona. Hama no byibuze ndangize mbabwira uko wagura Bitcoin niba ushaka kuyigura, ndetse nuko n'amakampani mwama akomeye manini ubu ngubu ariho aremera agakoresha Bitcoin. Ibyo bintu byose byiza nzabwira mu kiganiro cy'ubutaha. Ariko cy'ubu ngubu reka nsoreza ngamba mbabwira ngo igihe cy'amafaranga ya decentralized, nivuga ngo amafaranga atari control n'abantu cyageze. Nivuga ngo amafaranga nayo arashaka demokarasi. Amafaranga arashaka kwigenga, gengwe n'abantu. Nivuga ngo abantu bose bayigengera, ngo ibyo byose tuzabisobanura bitoye gutaha. Ama rero icyo ngiye gukora muri ama video part 1 y'uyu munsi na part ya kabiri, ndashakisha abantu b'abajene b'abentrepreneur mu Rwanda no mu Burundi, abantu musanzwe mukurikirana bya finance, bya investment, mushaka kwiga neza ibintu bya Bitcoin na blockchain technology. Ngiye nemeye kubarihira amakosi hano muri Amerika, abantu babiri, umwe wo mu Rwanda n'undi wo mu Burundi. Icyo musabwa ni ukuvuga ngo shiraho icyo ushaka gukora as a comment kuri iyi video, hanyuma uyisharing at least ubone likes 40. Hanyuma babiri ba mbere Rwanda no mu Burundi muzatsindira kuba nabarihira amashuri yo kwiga technology ya blockchain na Bitcoin. Turashaka abantu mu bihugu byacu batangira ku mastering a technology. AbaVip naho butaha, ndabakunda cyane. Ntimuzacikwe na video butaha. God bless. Mudusure kuri website yacu, kuri Instagram, kuri Facebook ndetse n'ahandi. Bella ciao, bella ciao, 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 ciao. God bless. Bye-bye.